Muraho neza, aha ni kuri The Impact. Nkuko mumaze kubimenyera, muhakura amakuru atandukanye ku bintu tuba twabacukumburiye, haba ari ibijyanye n'ubuzima busanzwe tunyuramo ndetse n'ubuzima bw'umwuka. Uyu munsi turababwira ibintu bitandukanye umubyeyi agomba kwigisha umwana we akiri mutoya, bityo akazabikurana, akazakura ari umwana ufite indangagaciro, abereye umuryango ndetse abereye n'igihugu. Tubibutse ko ubaye utarakora subscribe wayikora ndetse ugakora no kukazogera kugira ngo ujye ubona amakuru yacu mu buryo bukoroheye. Reka turebe rero bya bintu twababwiye umubyeyi agomba kwigisha umwana we kugira ngo azakure ari umwana ubereye umuryango. Icya mbere, ihanize umwana wawe w'umukobwa kuticara ku bibero by'uwo ari we wese, harimo ba se wabo, ba nyirarume, utitaye ku kintu icyo ari cyo cyose, kuko bizamufasha mu minsi iri imbere. Icya kabiri, irinde kwambarira, ubwo birajyana no kwambura, imbere y'umwana igihe agize imyaka ibiri, igakubaheza cyangwa wiheze wowe ubwawe. Icya gatatu, ntuzigere wemerera uwo ari we wese mukuru kwita umwana wawe umugore we cyangwa umugabo we. Ibi bikunze gukorwa cyane cyane n'abasaza n'abakecuru bita abuzukuru babo ngo umugore wanjye cyangwa umugabo wanjye. Ni byiza ko ubimurinda. Icya kane, niba umwana wawe asohotse gukina n'abandi inshuti, ugomba gukurikirana ukamenya umukino bakina uwo ari wo, kuko abana bakora ubusambanyi hagati yabo ubwabo. Ni byiza rero kutabaterera iyo, ahubwo ugacunga neza ukamenya ibyo abana barimo, utagamije kubabangamira ariko ugamije kumenya ukuri ibyo abana baherereyemo. Icya gatanu, ntugahatire umwana wawe gusura umuntu mukuru igihe cyose atamwiyumvamo, kandi ukwiriye no kumugenzura igihe hari uwo akabije kwiyumvamo. Icya gatandatu, hari abana bamwe na bamwe bakunda kwigunga ugasanga baracecetse cyane. Ntabwo ari byiza kubifata nk'ibisanzwe, ahubwo umubyeyi aba akwiye gucukumbura akamenya neza ikintu umwana atekereza. Ushobora kwifashisha ibibazo bitandukanye ugenda umubaza, bityo uko agusubiza ushobora kumenya neza ikintu atekereza. Icya karindwi, ubyitwararitse abigiye hejuru bahe ubumenyi bw'ukuri ku birebana n'indangagaciro z'imibonano mpuzabitsina. Nutabikora, sosiyete izabigisha izipfuye. Ni byiza ko wiga kubasubiza ibibazo bimwe na bimwe bakubaza, ukamenya ibyo ubabwira ndetse no mu buryo bwiza bwo kubabwiramo, ku buryo utamera nk'ubabitsemo amatsiko, ahubwo ukabasubiza uko bikwiriye. Icya munani, uragirwa inama ko igihe cyose uguriye abana igikoresho gishya nka za cartoons, ugomba kubanza kubinyuramo ukamenya neza ibyo ari byo mbere y'uko ubwabo batangira kubireba, kuko hari igihe biba birimo ibintu by'urukozasoni bishobora kubangamira imitekerereze yabo, bityo bakangirika. Icya cyenda, reka abana bawe bumva agaciro ko kugira umwihariko cyangwa se kugira ubudasa, ariko mu buryo bwiza. Urugero, hari abana bamwe na bamwe baba bifuza kumera nk'abo mu rugo rwo kwa kanaka, kuko wenda bo babareka bagakora ibyo bashaka, wenda harimo n'imico mibi. Urugero, bavira mu rugo igihe bashakiye, bakagarukira igihe bashakiye. Ibyiza ni uko bagomba kumva ko buri rugo rugira umuco. Icya cumi na rimwe, mu gihe umwana afite ikibazo ku muntu runaka, nturebere. Nibinaba ngombwa winjire muri iyo case, umenye ibyo ari byo, ndetse umwereke ko wamudefanda bibaye ngombwa. Icya cumi na kabiri, toza umwana wawe umuco. Ubwo ni ukuvuga indangagaciro ndetse na za kirazira. Urugero, bambara gutya, ntabwo bambara gutya. Bavuga gutya, ntabwo bavuga gutya. Cyangwa nanone, basubiza gutya, ntabwo basubiza gutya. Ahangaha birajyana no kumutoza gusenga. Umwana agomba kumenya Imana hakiri kare, akamenya gusenga, akamenya kuyubaha ndetse akamenya kuyitinya. Agomba kumenya ko hejuru y'ibintu byose hari Imana. Ni Claire Umumararungu. Niba ubutumwa bugufashije, wibuke kubusangiza abandi, like ndetse na comment. Mugire umugisha.